Nshuti bavandimwe turabasuhuje mu izina rya Yesu. Nitwa Emmanuel Muhire, tuye muri Amerika, muri state ya Ohio. Uyu munsi wa none kabashimishijwe kuba imbere yanyu kuko Imana yabikunze kugira ngo tubashe kwigisha Bibiliya. Ntabwo ari ukubwiriza ahubwo ni ukwigisha. Murabona ko mbere yanjye hariho taburo, dufite n'icake kugira ngo tubashe kwiga. Birashoboka ko hari byinshi utarosobanukiwe kuri Bibiliya uzakora muri izi nyigisho. Birashoboka ko ushobora kuba ufite ubumenyi buhagije muri Bibiliya, nawe uzatwunganira ushize muri comment ibitekerezo byanyu, bizadufasha kutwunganira muri kino gikorwa cyo kwigisha Bibiliya. Ndazi ko benshi hari abarimu benshi bari impande zitandukanye, ndazi neza ko tudafatikanya kuri no murimo. Tutaratangira rero kwiga isomo ryacu rya Bibiliya ry'uyu munsi, reka tubanze dusenga Imana. Mwami Yesu, turaguhimbaje, ndagushima kuri imbaraga z'abakwizera iteka. Utugiriye neza kwirirwaho abandi kuramuka bikurikiranye naho buri wese atuye, umugabane atuyemo. Turagushimiye kandi ko uduhaye umwanya mwiza kuba imbere yawe kugira ngo tubashe kwigisha ijambo ryawe. Ni ijambo rikomeye, turasaba umwuka wera kutuba bugufi no kudusobanurira no gushikiriza abatwumva bose icyo agambiriye muri izi nyigisho. Ndagushimiye kudufasha no kutugirira neza mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Kuri ubwo rero nshuti bavandimwe, ndagira ngo dutangire no kwiga Bibiliya, ijambo ry'Imana. Iri ni izina rya kino gitabo cyitwa Bibiliya. Izina rimaze igihe kinini rikoreshwa cyane, kandi ritarahinduka, ridateze no kuzahinduka, kuko ni igitabo kimaze imyaka myinshi, ariko ni igitabo cyihariye. Turabanza turebe ese iri zina Bibiliya rituruka he, kuko kino gitabo cyiswe Bibiliya. Kino gitabo cyiswe Bibiliya, iri jambo Bibiliya ni ijambo rituruka mu rurimi rw'Ikigiriki ndetse no mu Kilatini. Mu Kigiriki ndetse no mu Kilatini niho iri jambo Bibiliya rituruka, yitwa Biblia mu Kigiriki. Ese kuki baryise Biblia? Kuki mu Kilatini cyangwa se mu Kigiriki byitwa Biblia? Icyo bisobanura mu rurimi rw'abanyamahanga bitwa Abagiriki, ni izina rivuga ngo ihuriro ry'ibitabo. Mu Giswahili babyita neza kusanyiko la vitabu. Nukuzana igitabo kimwe cy'umwanditsi umwe runaka yanditse, bakazana n'icyundi yanditse, n'icyundi yanditse, byose barabikoranya babigira ibitabo byinshi bigera kuri 66, ibyo twebwe abaprotestanti twemera. Hariho n'ibyo abagatolika bemera birenze ibi, bigera kuri 76, ariko twebwe ibi nibyo bise Biblia. Kandi Bibiliya birasobanura ngo ni ihuriro ry'ibi bitabo zose 66. Nicyo cyatumye babyita Biblia. Iyo ari igitabo kimwe mu Kigiriki cyitwa Biblion. Nuko iki gitabo cyitwa iyo ari igitabo kimwe, ariko ari ibitabo byinshi, ihuriro ry'ibitabo ryitwa Biblia. Ibyo nibyo rero nagira ngo uyu munsi
dushobore kwigaho incamake, kuko ni igice cya mbere, ni introduction ya kino gitabo cha Biblia. Ibyo bitwa mu Giswahili habari za nyuma za kitabu, nizo dutangiriyeho kwiga. Uko tuzagenda twiga n'ibice bikurikira, tuzarangiza incamake ya Biblia, noneho twiga igitabo. Tuba dufata igitabo kimwe tucige, ndabizi ko muzafashwa kandi harabazunguka byinshi. Hagati aho nanone ibi bitabo Biblia ni ijambo ry'Imana, yanditswe n'abanditsi bagera kuri 40. Bano banditse bino bitabo, ibi bitabo by'abantu 40 nizo zahujwe byitwa Biblia, bitabo 66. Kubera iki banditse bino bitabo? Banditse ibi bitabo kubw'ububasha babihawe n'imbaraga z'umwuka, kugira ngo umuntu wese abashe kumenya neza ubushake bw'Imana mu bugingo bwe cyangwa se ku buzima bwacu. Bano bantu 40 banditse iyi Biblia, bino bitabo 66 babyanditse babiheshejwe n'imbaraga z'umwuka wera. Ijambo rya kabiri, abantu benshi bakunda kuvuga ngo nje nize Biblia, undi akavuga ngo nje nize theology, cyangwa akaba atabivuga abandi bakabimuvugira. Nguriya muntu ibyo ari gukora ngo arasa n'uwize Biblia. Undi yabisubira amaturi ya muntu ukuntu ari aganira arasa n'uwize theology. Itandukaniro ry'ayo magambo yombi ni irihe? Biblia, waliosoma Biblia ni kusema chuo cha Biblia cyangwa se ishuri rya Biblia. Nukuvuga ngo na abantu bize bino bitabo 66 kandi bakabyiga incamake yabyo, ari byo bita mu Giswahili kuangalia. Hanyuma bakiga no bakinje bijira igitabo kukindi gwera mu itangiriro kugeza mu muzayishuwe, biga isura n'umurongo ku murongo. Abyo bita Bible study, abyo bita kuingilia kitabu, kwinjira mu gitabo mu Giswahili. Kuingilia kitabu, abo nibo bitwa wanafunzi wa Biblia, chuo cha Biblia. Abo rero bagira ibindi bitabo byanyongezo zongerwa kuri 66, nabyo bisobanura kuri Biblia gusa, bisobanura byanditswe. Hariho ibitabo bigera kuri 40 zongerwa kuri ibitabo 66. Ubwo abazi imibare biraza kuvamo ibitabo bingahe? Biraza kuvamo ibitabo 106. Bino bitabo rero byiga byose bishaka gusobanura aya magambo. Birashoboka ko tutazabona igihe cyo kwiga cyo gushiramo izi nyongezo ibi 40, ariko mbahereza urugero rw'ibitabo bike bya nyongezo bibaho. Kubera ko igitabo cya mbere cya Biblia cyitwa Itangiriro, kandi Itangiriro ni itangiriro rya buri kintu cyose cyaremwe n'Imana. Nibyo bashize aha. Muri ibyo bimwe bitangira harimo mwanzo, itangiriro ryo kurema isi n'ijuru. Muri ayo magambo harimo igitabo cya nyongezo cy'inyongera cyitwa watu na matukio. Watu na matukio, iki ni igitabo kirakigwa kikavuga uburyo Imana yaremye ijuru n'isi, kikavuga uburyo Rusufero yacumuye ku Mana n'uburyo Imana yamuhanye ikamwita Satani, ikamuvuma, ikamuta kuri nosi. Rusufero rero
Imana iramumanura imwita Satani, akalaniwa, aba umwanzi w'Imana. Icyo ni igitabo kimwe cya nyongezo mbashije kubabwira gisobanura kuri Bibiliya. Mwanzo wa ndoa. Muri ibitabo 40 harimo igitabo cya ndoa, cy'abubakanye, cy'umuryango, cya famiye, kigaragaza uburyo umuryango mwitorero ubaho, ukubayeho, kigaragaza uburyo abashakanye babana. Kuko Imana ariyo yabanje kurema umuryango, famiye. Nicyo gituma harimo n'igitabo cyitwa ndoa, cyihariye kidevelopa gusa bijanye n'umuryango. Mu gihe Bibiliya idashobora kudevelopa cyane, abanditsi bagaragaza kudevelopa muri ibyo bitabo bindi byitwa bya nyongezo. Hari igitabo cya communication cyitwa mawasiliano mu Kiswahili. Kuko umuryango n'itorero n'abavandimwe n'abakristo n'igihugu, umuntu wese akeneye communication. Nta gikorwa kitarimo communication. Niyo ya mbere kubanza, niyo ya mbere gukora ibintu byose neza. Nizo mpamvu muri communication ikenewe muri Bibiliya. Icyo gitabo naco ni nyongezo kibamo muri 40. Reka ngarukiraho. Narimo babwira rero ikijanye nuko abantu bamwe nize Bibiliya. Abo rero nibo bize Bibiliya. Kwiga Bibiliya, Bible study, ni ibitabo 56 gushira mu 40 by'inyongezo, ari byo bino nayimba hayimo bikeya by'ingero. Hari ibindi byitwa Biblia ni ajabu, ibindi byitwa mambo Biblia ifunzayo, ni ibitabo byinshi cyane. Nanone turaho abandi bakitwa ko bize theology. Abandi ko bize theology. Theology abantu bavuga bize, ese abitandukaniye hehe na Bibiliya? Mu gihe Bibiliya yiga ijambo ry'Imana, theology yigiki? Tatandukaniro rihari rinini. Itandukaniro ni gato cyane. Ino theology itandukaniro rihari, iyo biga Bibiliya ntibinjira. Si buri bitabo byose bya Bibiliya binjirira ngo babyinjira mu masomo n'amaverse. Akenshi biga incamake ya Bibiliya, hanyuma bakashiramo andi makuru asanzwe, andi masomo asanzwe. Bakiga administration cyane, bakaba bakwiga filozofi cyane, bakiga amateka cyane. Nubwo no muri Bibiliya biga mu mateka, bagiramo igice cya mbere cy'amateka n'icya kabiri n'icya gatatu. No muri theology baravyiga cyane. Itandukana n'iryo gusa nuko bafata n'andi makuru, n'andi masomo asanzwe yafasha n'igihugu, yafasha n'ibindi bikorwa bisanzwe byo mu busanzwe bakayigamo. Niho bisa n'ibitandukaniye gusa. Kuko theology birasobanura ngo ino theos irasobanura ngo Imana. Theos irasobanura Imana. Logos igasobanura ijambo ry'Imana. Urabona ko nubwo ibiga Imana cyane kandi bayiga mu buryo bwa filozofi, bakayiga no mu buryo bw'andi makuru asanzwe n'amasomo asanzwe, ariko urabona ko byose bigambira kwiga Imana n'ijambo ry'Imana. Tatandukaniro ririho cyane. Itandukaniro ni kubize bombi, wize Bibiliya n'uwize theology, bicaye bakadebata, niho bonyine basanga hari ibyo bamwe bize abandi batize, ariko bose intego nimwe no kwiga Imana n'ijambo ryayo. Kwa nini tujifunze neno la Mungu? Kubera iki twiga ijambo ry'Imana? No kugira ngo buri muntu wese amenye kandi ahinduke
akore iby'Imana ishaka. Amen. Turakomeza no kwiga no kuvuga hejuru ya Bibiliya. Bibiliya iyo yigishwa cyangwa iyo yigwa n'abanditse n'Imana yabayishuriye ko bakwiriye kwandika iri jambo ry'Imana ryibanze ku bintu bigera ko kuri bingahe. Ikintu cya mbere, ijambo ry'Imana cyangwa ibi bitabo bya Bibiliya bikwiriye kwigwa byibanze kugira ngo abantu bamenye ibi bikurikira. Icya mbere, bamenye amategeko y'Imana. Amategeko y'Imana. Ijambo rya kabiri, bamenye ubukuru bw'Imana cyangwa se ububasha bw'Imana. Bamenye urukundo rw'Imana. Bamenye umugambi w'Imana. Bamenye ugukomera kw'Imana cyangwa se ubukuru bw'Imana. Hariho ububasha akaba n'ubukuru. Ukuu wake. Ubukuru bw'Imana. Aya magambo uko ari atanu ni amagambo buri muntu wese ukusoma ijambo ry'Imana no kuryiga akwiriye kumenya ko Imana yakushaka ko abantu bamenye amagambo agera kuri atanu. Amategeko y'Imana, Imana yazanye isi yituzamo umuntu, imuhereza kumenya Imana tubeshejwe no gusoma ibyanditswe byera, kugira ngo buri muntu wese amenye amategeko, amenye ubwami. Kuko nta guverinoma itagira amategeko, nta muryango utagira amabwirizwa, nta sosiyete itagira amategeko ngenderwaho, nta kampani itagira amategeko ikoresha. Umurimo wose ugomba kufite structure yawo. Nimba abantu bakora ibyo, ntabwo Imana yari gukora, yari gushyira abantu bazira icyerekezo, bazira ibyabaproteja, bazira ibahereza orientation, mwerekeo, icyerekezo. Ntabwo byari gushoboka. Nicyo cyatumye Imana ishyira amategeko, kugira ngo abantu bayagenderemo, abashe kuyobora abantu abageze ku Mana. Icya kabiri, ububasha bw'Imana. Imana yereka abantu imbaraga zayo binyuze mu byo yaremye. Iyo turebye ibyo yaremye, tubona ububasha bw'Imana. Icya gatatu, urukundo rw'Imana. Uru rukundo nirwo rwayiteye gutanga umwana wayo w'ikinege Yesu Kristo, kugira ngo adupfire abanyabyaha, adushire mu buntu bwayo, kugira ngo tuzaragwe ubwami bw'Imana. Urukundo rwayo, n'ubu turi kubura urukundo rwayo, kandi iragukunda nawe. Uyizeye, ukayimenya, ukamenya amabwiriza ikunda, ukamenya ibyo ishaka gukora, ukamenya ubushobozi, ububasha bwayo ukuntu ari nyembaraga, hagati aho uzasanga harimo urukundo rukomeye gukunda. Irya kane,
mu mugambi w'Imana. Buri muntu wese waremwe akavuka akaza muri iyi si nuko utabizi gusa, ariko uri umugambi w'Imana. Watahura ko waje kubwo umugambi w'Imana, ntiwakora ibyo wibwirije, ahubwo wakora ibyo ubwirijwe n'Imana gukora. Icya gatanu, ubukuru bw'Imana. Ubukuru bw'Imana bwitwa Alpha kugeza kuri Omega. Bivuga iki? Mukundi kubara mu definition ziza y'ubukuru bw'Imana ni A kugenda ukageza kuri Z wenda, ariko reka nkoreho Z, shireho A kugeza kuri infini. Bivuga iki? Ni itangiriro kandi ni iherezo hano haruguru, ariko kandi ni itangiriro akaba namuzira iherezo, kuko ntituzi iherezo rye. Yohana yaramubonye, abona umbo lake, abona ishusho ye, ngo amubona mu gitabo cy'Ibyahishuriwe Yohana k'icyambere uhereye ku murongo wa 13 haravuga ngo yamubonye ngo ari umusaza, ngo nywele zake zilikuwa kama sufi, umusatsi we ngo wari umweru nk'ubwoya bw'intama. Bisobanura ngo ni umilele wake. Tuzabigarukaho cyane tugera mu Byahishuriwe. Ni umilele wake, ni utangiriro, ni uwiherezo, ni uwiteka. Niko yivuze, niko yabwiye Mose, arabe ngo ndiho kandi ndi uwiteka. Ubwo nibwo bukuru bwiwe dukwiriye kumenya cyane. Aya magambo azagenda agarukaho cyane mu nyigisho za Bibiliya, kuko yagenda ahura n'ibyanditswe byinshi tuzagenda tuvuga mu gihe twiga amasomo atandukanye. Tujye ku kintu nanone, iyi Bibiliya igira icyo bita lengo, intego. Intego ya Bibiliya ni iki? Intego ya Bibiliya ni agakiza. Intego, agakiza. Ariwe Kristo. Ngiyi intego ya Bibiliya, ni agakiza, ariwe Kristo. Bino bitabo byavuye he? Kino gitabo cya Bibiliya cyitwa Biblos. Bisobanura ngo urufunguzo. Bibiliya ni urufunguzo rw'ubuzima, kandi Bibiliya ni urufunguzo rudufungurira kugira ngo tumenye Imana. Ni urufunguzo rudufungurira ngo twimenye ubwacu, tumenye Imana, tumenye umugambi w'Imana ko ari agakiza, ariwe Kristo. Uko niko Bibiliya imeze. Hari icyitwa papyrus. Papyrus ni ibyandikagaho, bimeze nk'impapuro ariko byakera. Bashobora gufata ibishishwa by'ibiti, abandi bakandika ku bisate by'amabuye, ariko byandikwaga icyo gihe byitwaga papyrus. Bisobanura ngo karatasi, impapuro, ibyo bandikagaho.
icya gatatu, aho hariho Bilos. Iyi ngiyi ni tawuni aho yaho bandikiraga. Aho bandikira mbese aho bakusanyirije ibi bitabo, aho bahuririje ibi bitabo ni muri Bilos. Murakoze inshuti bavandimwe kudukurikirana kubwo amasomo ya Bibiliya. Dukomeje kwiga Bibiliya. Turabashimira abantu bose badukurikirana hirya no hino ku isi. Imana ibamugisha, turizera ko muzafashwa kandi mukungukamo byinshi. Ndagira ngo mbasabe kudukurikirana kwa Ubumenyi TV. Ugiye muri YouTube ukandika Ubumenyi TV, uzabona iyo TV yacu, hanyuma uzakurikirana amasomo yacu ya Bibiliya. Ndabasaba rero inkunga ku bintu bigera kuri bitatu. Inkunga ya mbere, turabasaba ibitekerezo byanyu, kutugira inama. Ndazi ko hari abarimu benshi batataniye ahantu henshi ku isi. Ukurikirana amasomo yacu ufite cyo kutwungura, inama yawe ni ngombwa, turayemera. Inkunga ya kabiri, turasaba nanone kudukurikirana kandi muduhereza ibitekerezo bishobora kudufasha mu murimo mu buryo ubwo aribwo bwose. Inkunga ya gatatu, tubasaba inshuti bavandimwe, ni ukuja ku YouTube ukandikamo Ubumenyi TV. Urahita ubona channel yacu, hanyuma urabonamo akantu handitse hepfo hatukura, karongo gatukura kanditse subscribe, kandaho. Ku ruhande hariho akantu k'inzogera cyangwa se agakengeri, ugakandemo. Ubwo uzaba ubaye ubona ibice bikurikira by'aya masomo tugenda twigisha. Cyaka bizadutera inkunga ikomeye. Imana ibamugisha. Mwari kumwe na Pastor Emmanuel, mwarimu wa Bibiliya. Imana ibamugisha kandi amahoro y'Uwiteka abane namwe.